Umva ukuri. Turi mu minsi y'imperuka. Usomye ibyanditswe byera ukitegereza ibyahanuwe. Byakwereka ko turi mu minsi y'imperuka. Nta gushidikanya turi mu minsi y'imperuka. Witegereje ibibera muri iyi si ku butaka, ku nyanja, mu mijyi no mu byaro, mu bakomeye n'aboroheje, mu iyobokamana no mu bihugu. Byakwereka ko turi mu minsi y'imperuka. Gusohora kw'ibyahanuwe byavuzwe na Yesu ni icyerekana ko turi mu minsi y'imperuka. Matayo 24, umurongo wa 32 na 33, Yesu yagize ati: Murebere ku mutini ni wo cyitegererezo. Ishami ryawo iyo ritoshye, mumenya yuko igihe cy'impeshyi kiri hafi. Nuko rero namwe nimubona ibyo byose bibaye, muzamenye yuko ari hafi ndetse ageze ku rugi. Umva ukuri, turi mu minsi y'imperuka. Igice cya Matayo 24 kiri gusohorera mu maso yacu. Luka 21 nayo iri gusohora. Yesaya 24 iri gusohora, turi mu minsi y'imperuka. Ubuhanuzi bwavuzwe burebana n'imperuka bwavuze ibi bikurikira. Byahanuwe ko intambara zizaba nyinshi. Matayo 24, umurongo wa 6 n'uwa 7. Muzumva iby'intambara n'impuha z'intambara. Muzirinde guhagarika imitima kuko ibyo bitazabura kubaho, ariko imperuka izaba itaraza. Umva ukuri, turi mu minsi y'imperuka. Intambara zirayogoza ibintu. Ku isi hari impunzi, ku isi hari imfubyi, ku isi hari imiryango itagira abagabo, hari abagabo batagira abagore, hari abamugaye benshi, hari ahatuwe hatagituwe, haragurwa intwaro za kirimbuzi, amahanga yose afite ubwoba, amahanga arashyamiranye, imiryango mpuzamahanga yananiwe kuzana amahoro, amahoro aragenda ajya kure ya mwene muntu. Umva ukuri, turi mu minsi y'imperuka. Inzara nayo yarahanuwe. Yoweli igice cya mbere, umurongo wa 17. Imbuto zumiye mu mayogi, ibigega birimo ubusa, ibigonyi byarasenyutse kuko imyaka yumye. Turi mu minsi y'imperuka. Witegereje ukuntu ibiribwa bihenze, ukabona uko kubaho bigoye mu mijyi no mu byaro, ukabona ukuntu hari aheraga cyane habaye ubutayu, umusaruro uhari wononwa n'imyuzure n'ibindi biza bitandukanye, inkangu, kuruka kw'ibirunga, imvura nyinshi, kubura kw'imvura, ibyo byose biboneka hirya no hino kugira ngo ubuhanuzi busohore ngo hazabaho inzara hamwe na hamwe. Kwiyongera kw'abaturage, kugabanyuka k'umusaruro, ibihingwa byononekara bikavurwa nk'abantu, byerekana ko turi mu minsi y'imperuka. Umva ukuri, turi mu minsi y'imperuka. Ku isi hari ibishitsi. Yesu yaravuze ngo hazabaho inzara n'ibishitsi hamwe na hamwe. Mu byahishuye igice cya 6, umurongo wa 12, havuzwe ko hazaba igishitsi cy'isi. Ni cyabaye mu mwaka w'1755, hari tariki ya mbere z'ukwa 11, cyitiriwe Lisbonne, umudugudu wo muri Portugal mu Burayi, cyahitanye abantu 90,000 mu gahe gato. Umva ukuri, turi mu minsi y'imperuka. Hari ibindi bimenyetso byerekana ko turi mu minsi y'imperuka. Luka 21, umurongo wa 11, haragira hati: Kandi mu isi hamwe na hamwe hazaba ibishyitsi bikomeye, kandi hazabaho inzara n'ibyorezo by'indwara, hazabaho n'ibitera ubwoba n'ibimenyetso bikomeye biva mu ijuru. Ku isi hari indwara z'ibyorezo, hari indwara zitari zihariye savuga uyu murongo. Ntabwo hari diyabete nk'iziriho ubu, ntabwo hari hepatite, umwijima uterwa n'udukoko, ntabwo hari icyorezo cya Ebola, ntabwo hari koronavirusi ije yitirirwa umwaka wa 2019. Umva ukuri, turi mu minsi y'imperuka. Indwara zihitana benshi, ibyorezo, ibishyitsi, intambara, umwiryane wo miryango, byerekana ko turi mu minsi y'imperuka. Umva ukuri, turi mu minsi y'imperuka. Mu iyobokamana, ibinyoma byabaye byinshi. Ababwiriza bahimba ibinyoma, abasenga bashaka kwishushanya, ibyo nabyo byerekana ko turi mu minsi y'imperuka. Kononekara kw'imico kwari kwarahanuwe. Urwa kabiri rwa Timoteyo igice cya 3,
bazaba bikunda bakunda impiya birarira bibona batukana ibyigenge bikakaza harimo ibimenyetso byinshi ngo bazaba badakunda nababo abagabo kudakunda abagore umugore ku umugore guta umugabo umugabo kwica umugore abana kwica ababyeyi ababyeyi guta abana babo bibyariye ibyo ni ibimenyetso by'uko turi mu minsi y'imperuka none rero bwoko bw'Imana menya ko turi mu minsi y'imperuka umva ukuri ijambo ry'Imana ritwereka ko ikimenyetso giheruka ibindi Matayo 24 umurongo wa 14 kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose nibwo imperuka izahera ku isi ubu butumwa bwa Yesu wabwirije ku buntu wafashaga abakene wakoraga adashaka inyungu wahuje amahanga yose werereje amategeko 10 y'Imana akaja hose agirira abantu neza agakiza indwara agafasha abakene ubwo butumwa nibwo bugomba kubwiriza imperuka ikabonikaza icyo nacyo ni ikimenyetso n'ubuhamya bw'uko isi igeze ku musozo umva ukuri turi mu minsi y'imperuka